Wakiza, wakiza, yawa,
s'écoffrer.
wanjye ni Bishop Solange igisenge twari tuyobowe na Perezida Bideri ubwo twatahaga mu gitondo cyo kuwa mugoroba wo kuwa mbere twageze mu nzira imodoka iradepansa umuhanda igonga igiti izima ngo amare kuno kuboko kw'ibumoso gukubita ku rugi inkokora irajanjagurika ukuboko kw'iburyo nako gukubita ku rugi hejuru y'inkokora naho harajanjagurika kujya munsi y'imodoka kujya munsi y'intebe muri make mu modoka ntabwo nari ndyamye nta nubwo nari ndicaye abantu baraje bari abahungu benshi bari 8 bamwe bafashe amaguru abandi bafite amaboko basohora mu modoka nicara hanze ku muhanda banjyana kuri Celebratory Shoromye umagere nkajya mbabaza ndetse ko nari kumva amaboko ntabwo nakumwe numvaga ukuguru kw'ibumoso ariko kw'iburyo ntabwo nako nakumvaga uko nagendaga nkonja niko nagendaga numva uburibwe nabanje kugira imbogamizi za ambulanse bamugana umutware araza bajya guseshika tuhagere banyujije mu byuma byinshi maze bareba kuko njye nahise niyakira mbonye ibyabaye ndavuga nta kundi niko Imana yabigenjeje ubwo ndi guhumeka nicyo cy'ingenzi nageze kwa muganga niyakiriye ntangira gutera igipindi inshuti zanjye barabizi n'umuryango tumucanye w'igipindi cyinshi bandeba mu bintu mfite nuko ndi kuvuga bakavuga bati ntabwo bihuye ashobora kuba wenda yagize ikibazo mu mutwe cyangwa ahandi bakaza bambwira ati se nta handi uri kubabara niho yakireka aho mubona nyine amagufwa yavunitse
ibisubizo zo mu byuma ntabwo ari ibyo babihaga umutware, hari batekerezaga ko ntari bubashe kubyumva. N'uzukuri ndashimira leta y'u Rwanda yampaye ubuvuzi bwiza. Serashika murahazi ukuntu haba abantu benshi, ariko buriya ngira ngo babanza kureba ubabaye kurushaho. Nageze mu bitaro nitabwa n'abaganga benshi cyane. Umuganga araza arambwira ati tuzakubaga ukuboko n'ukuboko, tuzabibagira umunsi umwe, kuko amagufwa yajanjaguritse, tuzashyiramo tije mu kuguru kw'iburyo n'ukuboko kw'iburyo. Iriya sare ntawayifuriza umuntu akunda kuyijyamo, biteye ubwoba. Jewe ubwo nabivuze ndi umubyeyi, ariko nari ntarayijyamo sinyizi, ariko nayigeze nintera ubwoba kubera ukuntu iba imeze. Mbwira Imana nti Imana nunkura muri iyi sare amahoro, ndagushima. Mu by'ukuri iyo bakubaga ntabwo uba wumva uburibwe, ahubwo njye nabumvishije ikinya kinshizemo. Navuyemo nsubira mu cyumba, nibwira ko birangiye. Icyo gihe bari batarambwira ko ukuboko uko kumeze. Ibyumweru 2 namaze zirashika, ari kumwe na mamudogo niho wangwaje na Anita. Barampamagaye ati uri madamu Sositeni? Ntiyego. Titwagusabaga kuza gutwara umutwaro wawe kuko nawe yakoze impanuka. Randihanganira nabwiye mamudogo ati sinzi ibyo bari kumbwira kuri telefone, kumva ibyo batari kuvuga. Fata telefone nyumvire, arayitwara. Mamudogo arambwira ati ntacyabaye, ntabibeshe nimero. Ese bakibesha nimero, bakibesha n'izina, bambaza ngo ni madamu Sositeni. Mamudogo tujya kumera kimwe, umuntu w'igipindi. Arambwira ati reka reka, tubumvishije ibidahari. Sinabyitaho, tugomba gutera sitori.
ari kumbwira ngo nibwira nuko maze ibyumweru nka bitatu nibwo bagiye kubaga kano kaboko k'ibumoso. Nagiye muri sale dope saa 4 za mu gitondo, navuyemo saa 1 za nijoro. Iyo bateye ikinya cy'ukuboko kumwe, ubwo abaganga bari kuzumva, urababara kuruta uko bagusinziriza, kubera ko baba bariho baganira uti biri kugenda gutya, biri kugenda gutya, turi gufunga bigafunguka, bitewe wenda nuko nta gufuka ryari ririmo, yari yajanjaguse, twabaye dutoya, bariho bagira ngo barebe ko bashyiramo amatije, noneho ya matije amagufwa akamera hejuru ya matije, cyose ni inyama. Barambanga ayo masaha yose, abo baganga kuva saa 4 kugeza saa 1 ntawe unyweye amazi, nanjye narabarebaga nkabagirira imbabazi. Bashyiramo amatije ane muri uku kuboko, asanga 2 hano aba 6. By'ukuri ntabwo umuntu akubwiye ngo amatije ari mu mubiri ntabwo wabyumva, kuko nanjye ubwanjye sinabyumvaga. Ese umuntu bamushyiramo tije gute akagenda agahumeka? Umva ni ibintu bigoranye, ariko naje gusanga atari njyenyine uzifite, nasanze turi benshi. Ndashimira umudogiteri wambaze, ahari ari kuzumva, nubwo yanze ko muvuga, ariko ari hano. Ndagushimiye. Ndagushimiye, Imana izakumere umugisha. Ndashima Imana yankijije ubwo nari mvuye kubaga kano kaboko. Nakundaga kubwira Anita ni ese urabona nzabyuka kuri ubu buriri nkagenda. Nabonaga abantu bagenda mu bitaro, abagwaza cyangwa baje kudusura, nifuza kubyuka aho njyanye nanjye ngo nkandagire. Nawe wibaze kwiga kugenda ungana gutya. Ndashimira n'umuganga wanyigishije kugenda serashwe. Shimira abanasi banyitayeho, serashika ni benshi, turashimiye. Ndashimira umuryango wanjye wambaye hafi wose, by'umwihariko Mutogo Mutware. Ndabashimiye, Imana ibamere umugisha. Ndashimira na Marene hano, nawe yanyitayeho, Imana imuhe umugisha.
shimira mama Bishop barakoze Imana imugisha. Shimira abadiaspora bose aho bari, inshuti n'abavandimwe kuba barateranyije amafaranga bari baduciye muri asika mushashika ari menshi ntabwo twari kuyabona, kereka kwitabaza. Inshuti n'abavandimwe ndabashimiye. Ndashimira sokuru na kaka bari muri Kenya, nibo ababyeyi dufite. Rimwe na rimwe iyo umuntu ari mu buribwe hari igihe utekereza ati iyo nza kuba mfite mama niyenda sinari kubabara gutya, ariko twungutse abandi babyeyi. Ndashima Imana. Imana izitugirira neza ititaye kuba turiho. Ndayishimiye. Imana ari muzi turebera mu mubiri ntabwo yatugirira imbabazi. Shima Imana yanshoboje guhigura n'umuhigo nahise. Sinje wakoze impanuka ku isi benshi, ariko kuba yaranshoboje gahigura ibyo nahise, Imana ndayishimiye. Shimiye itorero ryawe ryose ryarutije ikibanza, Imana izabaha umugisha. Ndashimira perezida w'intebe yaramfashije